Umugabo nawe uzava imahanga bazasange sakindi ari ubukombe. Arakanga rukamba intara y'umurindi, nyir'inkinda akazihamiriza. Yakuze yitwa Budorogo mwene Rudango, udakangwa imirindi y'abemera nzigwe. Akagira umugore nyirakaje wakaje gushikira akamwe kizirika nk'umurunga, akamenya kuvuga nk'isagi ihaza amamera. Babyara n'abana nka Fisito Bikenyeri, nzamuye Gatesi nari nuriza abasore nka Elvis. Aro aro ye, yewe uri hafi, waza nkaguhikira kukanjyana hari umuntu ngiye gusura. Tebuka ye, ni kugira ngo ngere kwa mushiki wanjye Kankindi, ntabwo duherukanye. Tebuka, uransanga hano iwanjye ku muhanda. Sawa sawa. Komera muramu. Iminsi myinshi. Muraho neza. Ewe, turaho turaho. Nimukomeye. Mumeze mute? Tumeze neza. Umugore n'abana? Abiswa banjye. Dore wa mwiswa w'umuhungu yararwaye. Gatesi. Gatesi waraha amasomo arayakomeje. Iyi rero ndashaka kugira ngo ungeze kwa mushiki wanjye, ntabwo muherutse. Harya ku mucaca ni angahe? Ahantu byose ibiciro byarazamutse, ndaguha ibi. Uri muramu wanjye. N'ubundi nubwo Ni ukujya uyashyira. 2,500. Nta kibazo. Ayo se ko twanayanywera? 2,500. Twanayanywera. Murakomeye? Muraho. Muraho. Reka namwe muri gusaza, ndi kubona watinze kuwiranirwe. Ni ugusaza ndakurahiye. Dore mushiki wanjye ni ukurara. Yewe, twari tugusuye. Komera cyane. Komera kanyi. Amakuru? Muraho muraho. Iminsi myinshi. Tutabonana tutabonana. Uvuye he? Nari ngusuye mvuye mu rugo. Mana we, usanze nta ngiye mana we. Yewe, Waruje yewe. n'ubuhoro. Iyi ni ubuhoro. Mana Urabona- nyagasani. Usanze ngiye guhaha mu isoko sha. Yego. Ubu se ntaho twasubirayo? Oya, nta nasubira, dore imvura irakubye, ngiye Imvura guhaha. Ariko n'ubundi nta kibazo. Muri siko bitatuma ntakubwira icyo nari Cyo ngushakira. mbwira icyo wari uje kundebera. Biraba ari ubuhoro de. Na mushiki wanjye kamubwira. Yimbwira ndi kumva. Dore nagize akabazo. Nagize akabazo, uzi ko nyine umudamu yapfuye yatashe. Nari ngiye rero ngo tuganire. Hari umudamu uherutse kubura umugabo we. Wapfakaye nawe? Wapfakaye nawe, yabaye nkangisha nawe n'indushi. Yarapfakaye. Yarapfakaye. Ariko noneho hari ukuntu twe turi guhuza urugwiro muri iyi minsi. Ndi kugira ngo nibura ntazabikora bikabatungura, ndashaka kuzana umugore. Kuba njye nyine byananiye. Mugiye kwibanira nawe? Ndashaka kugira ngo muzane mu rugo nyine abafasha bari abantu turimo, ariko nanjye mbona umupfumbata. Reka tubiganireho neza sha, afite abana? Mwana wa mama wapfakaye ukiri muto. Yarafite umwana umwe, yarafite umwana umwe, ariko amakuru mfite bamujyanye kwa nyirakuru. Ubu rero yari ari wenyine. Ariko turi kugenda duhuza duhuza, nkabona ya mbere umudamu mwiza. Ngo ntibarabe wamurebye imico ye, dore abagore b'iyi minsi basigaye barazivamo butari ubuhoro. Iby'imico byo wenda usibye kuba yahuye n'ikibazo, nta kibazo yari afitanye n'umugabo we. Rwose nta kibazo. Nuko ubwo rero ubwo mana, ariko nta kibazo, komeza umbwire nubwo imvura ikubye, ariko gusubira mu rugo nta Ubwo biri. rero nari ndi kugira ngo muzane muri kiriya cyumweru kizaza. Nari ndi gushaka udukoresho two kugira ngo azaze yambaye ameze neza. Yego. None ko utamutweretse? Kumubereka? Kugiye kuzana umugore utamutweretse. Harya ariko niwe utarakunze kugenda unsura, wakabaye umuzi, wakabaye Oya. umuzi, ariko nta kibazo, tuzabanza tugusure. Mama, seko numvaga ngo mufite n'amatelefone yumwoherereza wa muturanyi, ubu ntabaramunyeretse. Nta kibazo, njyewe ndabizirikana, tuzamuzana abanza agusure, hanyuma mumenye. Dore yinjiye no mu muryango. Ubu dore kubimbwira, uba waje umuzanye mwakira cyumweru, nta uba waje wamuzanye no Ndarebye rero, kumunyereka. ndarebye ntikanzane na muramu wanjye, hanyuma muramu wanjye tuzane manze mbikubwire bitazagutungura, turi kwihuta ubwo. Muri kwihuta. Uyu muramu wanjye ampetse kugira ngo nibura mbikubwire. Ariko rero burekeye aho ngaho, ntabwo ibintu uri kuvuga ngiye mbyumva. Ugiye kuzana Umugore. Ugiye kuzana umugore? Agiye kuzana umugore nyine. None ubundi muri Njye kumujyana ntabwo bishoboka. Ndakubwira Ntabwo tujya byashoboka. kwikura muri iyi Ubu ngubu miryango bishwa ntacyo banjye mugiye muhuriyeho. kubicisha inzara, mugiye Oya. kubicisha inzara ye. None si wowe ubereye aho? Oya, Kuba ntabwo musaza byashoboka. wanjye agiye Ntabwo byashoboka. kuzana umugore, wowe Oya, ubereye. zatekwa ntizasha. Yego. Ehe, urwabungura byavamo se? Sinakubwiye guhora mwirirwa muheka Oya, kumva oya. gushigikiye. Ariko ubu yaracyari mu muryango mugani. Oya, ntabwo akirimo. None nizo nama umpamagaye ngo nkuzane kwa mushiki we, mujye kujya muri Njye izo nama? nagutereje ngo Yewe, untware. ndazanze. Oya. Nagutereje ngo untware. Enda vayo hano. Ubundi ubu ugiye kumuzana ngo ari uguheka kubera iki? Ubu buze abandi bamotari. Ibyo bintu byanyu rero njye kanyine nzabinyama. Ariko nari nk'ubujije kwicara kuri iyi Oya, moto. ntacyo, kubera ko namwishyuye, ahubwo tuzagusura vuba nawe. Ariko ukazamuzana nkamurora. Ndamuzana Ibyo rwose. byo mu kindi cyumweru ntabwo. Iyi nuko mwakoze. Sawa. Iyi nuko no None 1000 cyanjye nari nguhaye? Ntacyo, nzakikuzanira. Nzakinzanira ryari? Nzakikuzanira. Kandi nawe usigaye Muta urabeshya. tugende, imvura iraguye. Iraguye heza, 1000 cyanjye. Humura, tuzagusura. Amafaranga nanjye sha. Muramubaza kwa ibyo ntabwo mbishaka rwose. Njye byo twitwaza ngo uri muramu wanjye, warangiza ukanyicira moto, tuhamagara na polisi, njye ntabwo nabyumva. Njye ntabwo nabyumva kwitwaza ngo uri muramu wanjye, oya. Ndashaka n'inkiko, ntabwo urazi gutya ari amafaranga njye nakwishyuye, undi uza kwivunga mu mutungo yanjye. Oya, njye byo kwitwaza ngo uri muramu wanjye, urumva ukaza umfata uguta neza na polisi itansanga gasanga genda. Ibyo ikizone kizirihe, wirwaneho, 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 n'ubundi ntakuta sawa kamba ni mushiki wanjye kugira ngo Ariko sha. Oya, oya. Ibyo birakureba, njye mbigende. Nk'imbwa iza kwivanga mu mitungo yanjye, abana kari abanjye n'umugore wanjye, nubwo yapfuye, nubwo ari mushiki we, aza kwivanga mu mitungo yanjye gute? Ibi ntabwo bishoboka. Ubu si abana banjye bareba, ubu sindavanwa hano nande? Kiramvunnye cyoka bwera bwera, kiramvunnye. Ubu sindagerayo, ubu sindagerayo wowe. Kwanza uziye koko ko Pasho ayambwiye agiye kuzana undi mugore. Eh? Iki? Agiye kuzana undi mugore. Umugore? Yabikubwiye se? Wabyemeye? Nabyemeye. Ni wabyemeye? Nabyemeye. Wabyemeye? Nabyemeye. Urabyemera kandi amuzane? Reka muzane nuke n'imirimo mbone uko nkurikirana amasomo. Nuko se uramuzanira? Muzanira hano. Aha se? Mu itungo ya mama? Ni. Mu nzu ya mama? Kugira ngo tuzamuha. Ariko abagore nta kintu, nta bwenge bwanyu, ubwo nta bwenge bwanyu. Wiki? Yesu, kugira ngo nduhuke imirimo simbone uko nzanda kuri ayo. Nuko se nuruhuka wowe ukora iki? Ku ishuri. Ku ishuri si none kizatuma utiga? Ntabwo yazanira umunuza, yazanira y'umugore mu mitungo ya mama, kereka namujana ahandi, ntabwo azamuzana hano. Ni ukugira ngo ndagatsinda niyongera amahirwe. Ntabyakunda. Doda. Tucasoba kuri senteni, ntayamuzanira, ntabyashoboka. Ahubwo ugenda umubwira. Tega amatwi wumve, ugende umubwire ashaka ahandi amuzanire, na bitari ibyo ntabwo tuje saa 9. None uramuhagarika iwe, uramuhagarika iwe. Ndamuhagarika, aha ni iwacu. Aha ni iwacu, ni mu nzu ya mama, ntabwo amuzanira imitungo kwa mama, reka sibyakunda. Umwanya wanjye. Salamu salamu. Meze neza, kuba kari mwiza cyane. Karibu karibu. Murakoze cyane. Twatemereye rero ngo mwashure wanjye. Kugira ngo byibuze mutema akantu. Hano bafite utuntu twiza tugezweho tw'abajene nk'abo ngabo, kandi umugore ni mwiza cyane. Okay cyane. Akwiye akantu kameze neza, ntacagura. Aragura agapantaro, aragura agapira. Mufite amakanzu meza y'amasirimu, kandi ukubona ko ngaka ko ni n'akarivaje nibwo kaza. Kamukwiye neza, aka ni agasayizi. Aka ni agasayizi kamukwiye neza rwose, turebe. Nashaka yigende no gusica nta kibazo. Afite amapantaro y'amasirimu, y'umukara meza cyane. Kubera ko ariko yahisemo, reka tware kano nta kibazo. Nta kibazo, aka nasi narebe. Garama 40 gusa. Kandi nabwo nuko ari we uri mu mwanya wanjye. Kugira ngo rero kubera ko nagakunze nanjye reka nkubite. Kiba 50 ari make pe. 50 basi kubera ko uri mu mwanya wanjye, sibyo? 35 nta kibazo. 35? 35. 25. Tugende nta kibazo. Nanjye 30 kimwakira. Nta kibazo, nkampfunyikira nta kibazo. Kangushyire mu kamvuro kuri nta kibazo mu mwanya wanjye. Ariko chérie nyine na kano kantu kari sawa, kano Aya chérie, gapantaro. Nshaka ikanzu. Ikanzu. Nta kibazo. Bose wanjye wari ukomeye se. Ameze neza cyane, kandi bahere kuri make mu mwanya wanjye, kandi muzagaruka. Murahita muri Prote Shop, amapantaro, amakanzu, byose tuba dufite, imyenda n'ibikapu. Tuzagaruka nta kibazo cyane. Sawa, reka nishyire muri niba. Sawa. Banana yabaze. Nta kibazo mu mwanya wanjye. Andi ni kuri phone urebye neza. Sawa sawa, sante mu mwanya wanjye. Sawa, murakoze.